ndacyakomeza mbasoza bashaka kugira ngo dutangirane tumeranye neza cyane kuvuga ngo buriya ntabwo mba nshaka gutangira nyine ntamanjije kugira ngo mbakangure mbakuru gutire turebane kugira ngo dutangirane tumeze neza fresh nshaka kugira ngo noneho tuganire uburyo ushobora kurongora umukobwa akarongorwa neza ariko byatara akarangiza neza neza ariko nibwo tushobora kurongora umukobwa akarangiza vuba cyangwa se nyine vuba ubwo barangije neza nyine bitari bya bindi cyane byanyu twagiye rero nubwo ngo uri umukobwa cyangwa se uri umugabo uri umugore uri umusore iyo urimo kurongora umugore cyangwa se umukobwa ushaka ko arangiza vuba cyangwa murangiriza rimwe uvuga ngo ushobora kuba urimo kumurongora ushobora kumurongora uri kumucumita ariko nanone mukavugana ukagenda umuganiriza umubwira uti nkunda iki ngiki bisaba kumurongora muri kuganira kugira ngo nyine aryoherwe kugira ngo yumve ameze neza kugira ngo umubiri we kwakire ku buryo umubiri we nyine utarajya ugira ipfunwe utari butekereze wenda ibindi bintu kuko mindi ye biba bisaba kugira ngo mube muri kumwe mu kintu kimwe nta kindi kintu arimo gutekereza ushobora kuba rero hari uburyo wowe mugabo ushobora kurangiza mbere ye kandi kurangiza mbere y'umugore ntabwo ari byiza biba bisaba kugira ngo byibura niba murimo kuganira niba uri kumucumita ukajya ugenda umurongora urumva nyine urimo kumuswera wumva ko muri kumwe kandi hari igihe umubiri we uba uri imbere cyane ku wawe nshaka kugira ngo nkubwire ko rero niba imboro warangije kuyishyira mu gituba icyo gihe mugiye kuganira ku buryo uramubuza umwanya wo gutekereza ku kindi kintu kiri hanze uvuga ngo imboro wayishyize mu gituba imboro uri kumurongora nyine uri kumuswera sibyo guswererega imvugo yo guswera nawe urabyo guswera ni riri mu bintu byose tuba turi gukorerwa ariko guswera niba ari kugucumita ukabuzi yuko urangiza ari uko ari gucumita ushobora kuba urangiza ari gucumita yihuta ushobora kuba urangiza ari gucumita gake ushobora kuba uri burangiza ari no kugucumita noneho apana bya bindi ngo uhise umubwira ngo baburetse ariko icyo gihe uba ugomba kumwisanzura hanyuma ukamuhereza wa mwanya nawe w'ibyo akunda niba akunda kunyaza uwo mugabo muri cya gihe uba ushaka kugira ngo uze kurangiza neza nawe arangize neza murangirize rimwe icyo gihe umuha umwanya warangiza wa mwanya wagiye uramuhereza ni ukuvuga ngo nawe ni ibintu biba bitangaje cyane ni ibintu wumva uburyo biri kuba mutazi ibyo ari byo agenda gutungura akajya arakunyaza akagutungura agacumita agatungurana akaguhindura akakubwira ati dukore iyi positeri niba akubwiye ati ryama ni ukuryama niba akubwiye ngo haguruka ni uguhaguruka bisaba gukora ibintu byihuse bisaba kugira ngo muri cya gihe wumva ko ukeneye kurangiza bigusaba kugira ngo utekereze neza ku kintu ugiye gukora utekereze neza ku kintu urimo kuko nujya kurongorwa uri gutekereza ibintu hirya no hino ntabwo bizakunda kurangiza neza k'umugore rero umugore aba agomba guhambuka mu mutima akamenya ko agomba kwivugira akamenya ko agomba kubwira umugabo ati sheri ndashaka kugira ngo nshumite iryo jambo ntabwo riteye isoni ni ikinyarwanda kizima ku buryo ushobora kumwita ati sheri basi niyo atashyiramo iyo mboro akaba yafata nanone akakwiba yakumva wenda hari uburyo abagabo bashaka kwihama agapoze mu gake akaba yakwifatira tuno dutoki akaba ari kugukoraho akaba ari gukora kuri cya gituba akongera akagaruka kumva yongera yishyizemo akongera agacumita yitonze ukumva acumise yiruka akongera akigarukira akongerera ubushake kugira ngo utaza kuba waza kurangiza mbere ye cyangwa se nyuma icyo gihe mwese mugiye kurangiza hari uburyo mutangira kumva mufite ingufu
hari uburyo mutangira kujya mwumva muri kuremerana ukuntu ukumva uburyohe cyane cyane abagabo bakunda kumva uburyohe bw'abagore hari uburyo umugore ashobora gutakamo agahita yumva karyohewe cyane muri icyo gihe umudamu umurisho karimo kuryoherwa rero ni cya gihe ugomba kuba ugomba kumuba hafi kugira ngo adahita arangiza ugakomeza ukamwongerera ubushake umukora mu mutwe umusoma ubwo nyine irimo ntago uba wahagaze ubukiri gucumita cyangwa se uri kunyahaza cyangwa se hari uburyo nyine uri kugenda ubigenza gukuri kumukoraho buri kanya nshaka kugira ngo nkubwire neza yuko uburyo bwo kubikoramo neza uburyo bwo kugira ngo murangizanye uburyo bwo kugira ngo ibintu byanyu biryohe uburyo bwo kugira ngo mwembi imibiri yanyu ibiri kumwe mu buryo rero bwo kugira ngo nimara bikore uko nguko hanyuma niba byose mwabikoze ukaba wagiye umugore uti sheri nshaka iki wamucumise ugenda ushaka kugira ngo umwumvishe yuko udashaka karangiza mbere yawe umugabo iyo agiye kurangiza arakubwira ati ngiye kurangiza umugore nawe cyangwa akaguteguza ko ati ndi kumva hari ukuntu bigiye kugenda sibyo hari ukuntu kumva ngiye kurangiza icyo gihe umugore nawe biba bisaba kugira ngo ahita abyishyiramo hanyuma barangirize rimwe batitaye ngo ari imishyukwe ibikabije ifite n'ingufu bango biba bisaba kugira ngo uwo mushyuko uwukontrole ntuze mbere yawe kugira ngo umugabo utamusiga ameze nawe n'umugore udatamusiga ameze nawe umugabo impamvu nagiye nkunda kukubwira ati jya wihangana nyine ubwo ujye ugira ute umwongerere ubushake nubwo muri cya gihe uri kumucumita cyangwa uri kunyaza hari uburyo uba ugomba kubikoramo gakeya ukamunyaza gahoro gahoro wabona afite nk'amazi menshi kongera agira ubushake bwinshi cyane butamwemerera guhita arangiza ako kanya hari n'uhita arangiza arimo kunyara sibyo uwo nguwo urangiza uri kumunyaza ni wa mukobwa cyangwa uwo mugore mumenyeranye usanzwe uzi ushobora kuba wenda udashaka kugira ngo umubabaze ugahita umukorera ako kantu kubera ko wumva ko urangije mbere yawe bishatse kuvuga ngo rero ibi bintu ndayampora mbibabwira kugira ngo mujye mumanza mwumve neza uburyo utasiga undi uburyo uba ugomba gufata undi ihangane rero nzayangenda nyine mbibasubiriramo buri munsi mukora subscribe ndetse na share sibyo iyi channel ni channel kugira ngo tujye tumera neza tumereshe neza abagabo bacu abakobwa bacu tubagire neza sibyo murakoze cyane kandi ndongera ngaruke mu kanya ntago mbatenguha rwose ndaje humura. Hello. Hi. Umeze neza? Ni sawa? Sasa rero niba munkunda ibiganiro byanjye bibaryohera ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera video yose izagira yaza uzajya urayibona icyo kintu ukajya ugenda utagikoze ewan iyo ukoze subscribe buriya mba mfite imbaraga nyinshi.